Kubereka Mutesi nk'umurangikazi. Ngo iki? Yes, ni umurangikazi noneho wo mu buryo bw'ibumoso. Muze, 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 mubanguke, muze hano kuri kino kiganiro mbereke neza umurangikazi noneho wo mu buryo bw'ibumoso. Hari umukobwa wundi witwa Nibishaka wavuze ngo ni igikundiro cy'abadayimoni, nahise nkibona. Ngo iki? Niyo mpamvu muri kino kiganiro nakurikiranye yageze haravuga ngo ntabwo ndavuga, hari ikintu azashinga. Ndetse uramenye, uramenye, uramenye. Hano hari akandi kantu nafashe kugira ngo mbere ku buryo uyu mubyeyi ari mu burangi bw'ibumoso. Kuryama ako ndyamye, nza kubyuka nshidukiye hejuru, mwandikira utumessage twinshi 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 rwose tw'urukundo. Mba ndahamagaye, mpamagaye aritaba adafite ijwi pe ry'umuntu ugiye gupfa. Aritaba arambwira ngo: "Bébé," ngo: "Bite se?" Ni sawa. Mu masegonda nka 15 numva ari kuvuga ngo "ah ah ah" gutyo. Ngo amatwi y'ihene yumva ahiye, kandi ngo amatwi ari mu rupfu ngo ntabwo ajya yumva. Hanyuma muri kino kiganiro yakoze uno munsi, yagikoze yambaye umwenda yari yambaye kiriya gihe. Icyo yakuyeho ni umugitandiyo yari yashyizeho, kuko ngo yari ari mu kiriyo. W'umukara. Arangije umugitandiyo awusimbuza ibara ritukura. Mujye mugenda mudekoda code, babereke ibintu, ariko murebe ko gahunda ari ugushaka amafaranga mu badiyasipora kandi bakayatanga ba bandi b'intama, za ntama z'impumyi, nk'uko zayatanze kuri cya gihe cya wa mugabo wundi muremure ejo bundi bambitse ingofero bakamuha n'inkoni. Sumva se ko hari abayatanze kandi menshi ngo afatika, baranabyiyemereye ariko. Birashoboka ko haba ari ku nkengero z'umugezi wa Nyabugogo, bagiye no kubanza kubatiza uyu mugabo kugira ngo Uretse gato, kandi twarabwiwe ko yabatijwe. Nanjye numvise bavuga ko yabatswe ku Hanyuma gatanu. ngo mu kubatizwa, wa mupasiteri babeshyeraga ko yamubatije arabyihakana. Oya. Niyo mpamvu ndi kubabwira ngo uyu muntu ni umurangi w'ibumoso. Barakubwira ko uyu munsi tuvugana banabana mu nzu, aho yabaga ntabwo akihaba. Umva nkubwire, inshuti yanjye, umva nkubwire. Abantu bakora prank kugeza ubwo none ubu ngubu nkubwire, nta bukwe byarangiye bubaye mariage non consommé, donc un mariage qui a été qualifié de mariage non consommé hagati y'abasitari babiri, umwe yari yavuye hanze, undi ari hano mu Rwanda, ubukwe bukaba bikarangira umugeni n'umugabo batanaryamanye. Ntabwo ubwo bukwe bwibuka. Wa mungu ubwanwa bwinshi. None n'umukobwa w'amabuno. Urihe? Urahari? Mugani wa Jihadi, urahari? Ubukwe barabufeka kugeza ubwo bagera no mu murenge naho bagakora ubukwe bitewe n'ikigamijwe. My lord. Ufata 100,000 cyangwa 200, ukagenda ugakodesha ikanzu, ugakodesha, ukagura n'ururabo. Abantu barategura, my friends, mujye mubyemera, sibyo? Niba twarabonye rwa yaca no yajyaga ikora ubukwe ngo umugeni yahise asara, niyihe? Ntabwo wabonaga ukuntu babaga bambaye. Nanze kuyivuga nyirayo. Uzi ko bagenda bakambara, bakambika umukwe, bakambika umugeni, bakambika nyirabukwe, ari views gusa bashaka. Kuba rero umuntu yageza ubwo agera no ku murenge na gitifu w'umurenge agatanga attestation de mariage, mureke nze mbibereke neza.